bwa Luka turasoma ibice 10 Luka isura 10 dusome ku murongo wa 30 verse 30 turasoma 30 tugeze kuri 37 umwihangane. Dusome twavuze ni Luka isura 10 verse ya 30 turagera hari kuri 38 reka dusome. Yesu aramusubiza ati hari umuntu wavaga i Yerusalemu amanuka aje Yeriko agwa mu gico cy'abambuzi baramwambura baramukubita barigendera bamusiga asigaje hato agapfa. Nuko umutambyi amanuka muri iyo nzira amubonye arakikira arigendera. N'umulewi ahageze nawe abigenza atyo amubonye arakikira arigendera. Ariko umusamariya wari mu rugendo nawe amugeraho amubonye amugirira impuhwe aramwegera amufuka inguma amwomoza amavuta ya elayo na vino amushyira ku ndogobe ye amujyana mu icumbi ry'abashyitsi aramurwaza. Amen. Amen. Dusome nanone muri Matayo nanone sura ni 10 turasoma ku 8 turahera ku murongo wa mbere dusome ku 8 tuje gusoma no kuri 32 naho turangiriza. Ahamagara abigishwa be 12 abaha ubutware bwo kwirukana abadayimoni no gukiza indwara zose n'ubumuga bwose. Reka tuje kuri 7. Hari henshi dusimbuka. Aho kuri 7 aravuga ngo ni mugende mwigisha muti ubwami bw'Imana ubwami bwo mu ijuru buri hafi. Mukiza abarwayi muzure abapfuye mukiza ababembe mwirukane abadayimoni. Mwaherewe ubusa namwe muje mutangira ubundi. Amen. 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 Aho turangiriza ni kuri 32 nanone muri Matayo ku 10. Umuntu wese uzampamiriza imbere y'abantu nanjye zamuhamiriza imbere ya Data uri mu ijuru. Amen. Aya magambo twasomye amagambo asa kadahuye, amagambo yo kujya mu butumwa, amagambo yo gufasha abantu batishoboye, amagambo yo gukiza abarwayi. Umuntu yavuga ati se uyu mugabo usomye amagambo araza kuyihuza ati icyo kibaza hari umuntu yakwibaza, ariko nicyo natekereje kugira ngo tuyatekerezeho muri uyu mwanya dufite. Mbere kuri iri jambo dusomye muri Luka, Yesu yahuje amagambo, simvuga impamvu yavuze, murayisoma haruguru, ariko ndagarukira gusa kuri aya magambo, kuri uyu mugani yatanze w'abarewi, abatambyi n'umufarisayo. Umurewi, umutambyi n'umufarisayo. Turebye urugero rw'aba bantu ni abantu batatu, ni kategori y'abantu. Ntabwo twafata gusa ko ari abantu, ni kategori y'abantu batatu batandukanye. Umwe umurewi twari tuzi imirimo yari ashinzwe mu rusengero, ni wari ushinzwe gutunganya ibintu byera mu rusengero. Hari pastor wigeze kubitwigisha hanini,
umutambyi murabizi yari ashinzwe ibitambo byo mu rusengero atambira ubwoko. Turi mu isezerano rya kera. Uyu Musamariya we yari umuntu usa nk'usuzuguwe, utari umunyedini, kandi wasaga nk'usuzuguritse cyane cyane mu Bayisiraheli, kuko bari abantu bari baragiye mu yindi mico, basa nkaho bari bariyanduje mu yindi mico, bakumva ko batubaha cyane cyane amategeko ya Musa. Yego. Niyo mpamvu Yesu yamutanzeho urugero nyuma, aduha urugero yuko aba bantu baje bazindutse bafite urugendo, bigendera muri za gahunda zabo, basanga umuntu wagize ibyago, wahuye n'amabandi, baramukubita baramukomeretsa hafi kumwica. Umureba amubonye aritambukira, umutambyi agera amusanga aritambukira. Uyu Musamariya utubahiriza cyane amategeko ya Mose mu buryo yanditse, amubonye amugirira impuhwe, amugirira urukundo, aramurengeza, amushyira ku ndogobe ye, nk'uko twavuga, amushyira mu modoka, aramujyana, aramuvura cyangwa aramuvuza, arakira. Impamvu nasomye aya magambo, nkuze gusa nkaho ntekereza mu buryo navuga ngo mu buryo bwihariye bw'ubutumwa. Inshuro nabwirije hano ku rubuga, ndibuka bwa mbere nabaye, ndabyibuka urugero, umuntu yashobora kurema icyumba cy'amasengesho mu modoka ye. Arababyibuka. Kuri biba bisa nkaho ari challenge kuvuga ngo umuntu agiye kugira icyumba cy'amasengesho mu modoka, ariko bibuka ko nabivuze, niba ari ababikoze ubwo hari babonye umugisha ubibamo. Nako gato gusa mvuze. Ushize nabwirije ubutumwa bwo kuvuga ubutumwa, kwamamaza ubutumwa. Uyu munsi natekereje kuvuga ngo kwamamaza ubutumwa butari ubwo mu rusengero nk'uko tubukora n'abandi babukora, ariko ubutumwa bw'urukundo rwo mu bikorwa, uru rugero rw'uyu Musamariya. Nicyo cyatumye nsoma iri jambo. Muri ibi bihe turimo, dufite abantu benshi twagereranya n'uyu muntu wari wakomeretse, Umusamariya yitayeho, aramukiza. Abo nibo nasomye hano, nibo nashatse ko dusoma hano muri Matayo. Yesu yatumye intumwa mu butumwa. Arababwira ati, abwira abigishwa, yabwiye Yesu yatumye intumwa kabiri, yatumye intumwa 12, ikindi gihe atuma abigishwa be 70, bamwe bavuga 70, abandi bavuga 72, bikurikiranye na za verisiyo za Bibiliya. Aha nafashe urugendo rw'intumwa, yarabahamagaye, arabatuma. Ubu arababwira ati, mugende mwirukane abadayimoni, mukize indwara zose n'ubumuga bwose. Hepfo niho nasomye avuga ngo mukize abarwayi, muzura abapfuye, mukize ababembe, mwirukane abadayimoni. Muri ibi bihe dufite kategori z'aba bantu. Aba bantu bafite indwara, bakeneye kuzikizwa, bapfuye bakeneye kuzurwa, bafite ibibembe binenaguzwa. Ibibembe muri Isiraheli yari indwara banenaga. Ngo yarandukiraga, uwayirwaraga baramwirukanaga bakamukura mu muhana, kubera bakamushyira mu kato. Kandi yarasuzugurikaga, ni nkaho yagize ibyago kugira ngo arware iyo ndwara y'ibibembe.
bamuhaga akato bakamwigizayo. Ni umuntu wari usuzuguritse muri sosiyete. Turebye muri ibi bihe turimo, hari abantu bakeneye ubutumwa butari gusa ubw'amagambo ava muri Bibiliya, ariko bakeneye ubutumwa bw'urukundo, urukundo tubereka rwo kubaganiriza, rwo kubereka inseko nziza, rwo kugenda tukabasanga aho bari, bafite uburwayi bwo mu mutima, ubwo twakwita hari indwara psychologique, hari indwara z'agahinda abantu bagira. Muri ibi bihe bakeneye abana b'Imana kugenda bakabasanga, bakabageraho, bakabaganiriza, bakabereka urukundo, bakumva bakiriye ihumure ritari ryo mu magambo gusa, ariko riri no muri presence yo kuvuga ngo abantu bagiye babageraho. Yego. Ndatanga ingero nka zitatu. Muri ibi bihugu, bino bihugu bikize, njyewe niho ndi. Yego. Ubushize rero kugenda nsanga abantu bari ku muhanda ni nk'aba mayibobo, twabita ba mayibobo, bari ba homeless, bari aho basabiriza banywa urumogi, usanga n'abantu banduye. Narabitegereje nsanga bakeneye urukundo. Yego. Ni abarwayi bakeneye kwitabwaho, bitari ukuvuga ngo ni ukubafata ngo umuntu abajyane mu bitaro, ariko umuntu akabegera, akabaganiriza, akabitaho, yaboneraho no kubabwiriza ijambo ry'Imana, ariko gusa kubegera bibagirira akamaro. Yego, ni ukuri. Aho umuntu yashobora kuvuga ati ariko se bariya ba homeless wababwira ute ko ari abantu ibibazo byarenze batanda kumva? Uriya mutambyi n'umulewi bari bafite imirimo bari bashinzwe, kandi imirimo yejejwe. Umurimo w'urusengero n'umurimo w'ubutambyi. Babonye uriya wakomeretse, bumva ko si ibyabo byabo n'ibyo mu rusengero, n'ibyo gutamba ibitambo byejejwe, n'ibyo kwita ku barwayi bakomeretse. Bumva ko ibyo rwose ntabwo ari iby'aba abantu bejejwe bashinzwe imirimo yera, n'ibyo abantu, mbese ni nk'aho ari ibitabareba. Ariko Yesu yagaragaje ko uyu wamwitayeho Umusamariya, nubwo yasaga nk'usuzuguritse, ariko niwe wakoze umurimo ushimye. Yego. Nagerageje gukora iyo analyse ya sosiyete ya none. Natanze urwo rugero rw'abariya abantu baba homeless, baba ku mihanda. Yego. Muri Amerika barahari, mu Burayi, mu gihugu cyose barahari. Nababonaga mu Bibirigi benshi bagenda bafite n'imbwa n'ibidari bacuranga. Kandi asabiriza agashyira kandi imbere ye, kugira ngo umuntu ufite icyo afite amuhe. Yego, ni ukuri. Muribuka ijambo Petero na Yohana babwiye cya kirema cyari hariya ku irembo. Yego. Baramubwiye bati nta mafaranga dufite, icyo dufite turakiguha. Yego. Barambwira ngo mu izina rya Yesu haguruka ugende. Arahaguruka aragenda. Dushobora kuba tudafite iyo mpano yo gukiza uburwayi nk'uko kwa Petero na Yohana, ariko dufite umutima w'urukundo Imana yaduhaye, kandi twiga mu ijambo ryayo. Dushobora kwereka abo bantu barwaye, bapfuye, bakagarurirwa ubuzima, bakongera bakabaho. Yego. Natanze urugero rwa hano muri bino bihugu, Amerika n'i Burayi, ariko abo bantu boroheje n'ahandi hose, i Bugande, mu Rwanda, muri Kenya, i Burundi, n'iwacu muri Kongo barahari. Ba bantu sosiyete isuzuguye, ititaho, uhita ugasa nk'utamubona yicaye ku muhanda, cyangwa ari mu mirimo idafatika. Yego. Bakeneye ko tubegera, tukabereka ko tubakunze, bakumva ko nabo bafite agaciro, kubera ko hari umuntu bitayeho, ubavugishije kandi uberetse urukundo.
buriya tuba tugira ngo none za mayibobo ntizikeneye urukundo. nigeze kugira experience ndi mu Rwanda, nari ntuye Butare. Naraje umunsi umwe nsanga umwana wa mayibobo uri ku muhanda. Ndamufata ndingwire tugende mu rugo, turajyana mu rugo. Arara mu rugo mu twenda. Turamugaburira, arara mu rugo. Ndamubwira nti guma hano. Nagiye kugaza ingaruka asanga yagiye. Suko madama atamwitaho cyangwa abana, ariko urumva nyine ntiyashatse kwaguma. Nanjye sinakomeje umurimo iyo ngukomeza. Imba narakomeje nkamufasha nkamukurikirana, byakunda nkamujyana no mu kigo cy'abarira imfubyi. Mbese nkareba nkamushyira ahantu hakwiye, nubwo ntuvuga ngo ndamurerera mu rugo. Kiho mutwaro wo kuvuga ngo namujyana mu kigo cya mayibo, mujyane mugezeyo. Mbese wako namugejejeyo, namushyize mu maboko y'abantu bashobora kumufasha akabaho. Yego. Cyakora bwarakeye nasanze yaratangiye kurwana, yirwanaho, atangira kumenya ubuzima. Nasubiyeyo mbona nsanga yabaye agasore. Nshima Imana, ariko ndavuga nti ntabwo nageze ku cyo nifuzaga. Yego, ni ukuri. Abo bantu baciye bugufi, tubana nabo muri quartier, tubacaho mu gitondo, tubacaho nimugoroba. Igihe cyose tubacaho kandi dusa nkaho tutabitaho. Ariko mu myumvire yanjye, ubu butumwa Yesu yahaye intumwa, njyewe nabushyize muri context yacu. Mukiza abarwayi, muzura abapfuye, mukiza abafite ibibembe, mwirukane n'abadayimoni. Ukuri. Murebye izi kategori abantu barwaye, dufite ingero nyinshi zitandukanye. Hari abantu barwaye ibisebe by'amateka, bakeneye ijambo ryiza. Yego. Cyane cyane turebye mu biyaga bigari. Ariko nano abantu baba mu bari, abantu baba mu mazu bari basigaye bita abanyabwenge, bazabaha ibinini, ni abantu bakomeretse. Njyewe nigeze kubana nawe, nanjye narabafashaga. Nkagira umukobwa n'umugabo babanaga. Ni ibyo kubana batarasezeranye, ariko nyine bakabana. Noneho bagahora bashwana buri gitondo. Umunsi umwe barashwana, bagiraga ikintu cy'ishuri, bazaga bajya ku ishuri mu gitondo. Umunsi umwe barashwana, umugabo aza kugenda. Noneho wa mukobwa ndamwegera, ndamaze ndise niki gituma muza mushwana. Ubundi mu by'ukuri sicyo nari ishinzwe kuvuga ngo mukurikirane. Arambwira ati erega nagize ibibazo mu buzima. Ati data na mama baratandukanye. Umukobwa w'umuzungu, nari ndi Arizona, we yari uwo muri Florida. Ati data na mama baratandukanye. Mama yagiraga twari tuvukana kuri mama turi babiri, ariko tudasangiye ba data. Ati bituma nkumva mama atankunze, papa simubone. Ati bituma ngira ibisebe. Ati naho ngaho biva. Ati none ubu ngubu ni mu kuryama kabura ibitotsi, kagira ubwoba, karara nikanga. Mana we. Ngo mbwire, numva bintera. Umwana w'umukobwa w'imyaka 26 yari ku mugabo w'imyaka 45. Numva binteye agahinda. Reka dusenge. Urasenga nawe. Twarasenze kandi amasengesho atari maremare, atarayakwiriza umunsi. Ngo bisenda amazi, arangira ati naryamye ndasinzira. Mana ishimwe, Mana ihimbazwe. Amen. Murebye nsanga yarahindutse. Ko twakomeje kubana nawe, ndamukurikirana nsanga yarahindutse. Mana ishimwe. Byaje kugera aho ngaho, iyo nzu barayifunga. Izane ku munsi dutandukana, yarampobeye yanga kundekura. Sandi we. Nanjye ngenda nagahinda mutekereza. Njye gusanga abantu muri iyi si, abantu bakeneye urukundo. Twebwe abana b'Imana twamenye. Buriya dufite ubutunzi bw'urukundo rutangaje tugira.
ariko rimwe na rimwe hari ubwo tutumva ko ari ubukungu buruta n'amafaranga twutanga. Abantu benshi bakeneye mu by'ukuri. Izo ni ingero nagiye ntanga. Urundi rugero ndarangiriza ku zindi ngero zibiri. Urw'imfubyi n'abapfakazi. Yego. Buriya imfubyi n'abapfakazi ntibakeneye gusa. Ngira ngo hari abo tubana hano birashoboka. Ntibakeneye gusa ibintu bifatika, ariko bakeneye n'amagambo y'urukundo. Yego. Yego nukuri. Simvuga gusa imfubyi n'abapfakazi, hari n'abantu bakomeretse. Hari abantu bakomeretse bagiye bapfusha barakomereka cyangwa bagiye ibindi bibazo by'amateka. Bumva babanye n'uburwayi bwo kwiheba. Yego. Akumva yarihebye, akumva yarihararuse, akumva nta wundi wamukunda, kandi afite n'umugabo ugenda babana n'umugabo we. Ariko akaba atabimubwira cyangwa ntawe afite. Aho ndavuga ushobora kuba mufite, nabyo ndaza gutanga urugero. Ariko n'imfubyi n'abapfakazi cyangwa abantu bakomeretse baba bakeneye amagambo yo kubahumuriza, atari ukubabwira gusa ngo humura, ariko kubagira inshuti no kubaganiriza kenshi, no kugerageza kwinjira mu mateka yo kugira ngo umuntu abane nawe muri ibyo bibazo kugira ngo azarwa bimukuremo. Icyo ni ukuri, si ikibazo gusa cy'abize counseling. Ni ikibazo cy'abana b'Imana bafite urukundo rw'Imana. Yego. Yego no. Umuntu yabigerageza bitakunda, umuntu agasenga Imana ikamurwa urukundo rwo kugira ngo umuntu amubohore muri ako gahinda, musubize icyizere cyo kubaho. Yego. Icyizere cyo kubaho. Ikindi ndangirizaho ni abantu barimo bubaka ingo muri ibi bihe, kenshi zikajegajega ugasanga zidakomeye. Yego. Aba bantu baba ari abana bacu cyangwa abana b'inshuti cyangwa ingo z'abaturanyi bakiri bato. Hari ubwo kenshi twihutira kubakira imanza. Turiya mukobwa abona akarega yarananiranye, uriya muhungu ni ikirara, ntimwamushobora, uriya mukobwa yagize ibyago, ugasanga duca imanza nk'izo. Ariko kugira ngo tumufate nk'umurwayi, tumufate ko ari umuntu ufite ibibazo ngo tumwegere, tukabakira imanza, cyangwa ugasanga tugenda tubasebye. Yagize ibyago, urabona kubyara umwana nk'uriya yahuye n'ibibazo. Ariko ikintu gikenewe ni ukubegera. Yego. Ndababwira urugero nigeze kubona birantangaza, numva biranshimishije, kandi ari iby'abantu batari abakristo, itari navuga ngo umushinga gusa wo kuvuga ubutumwa. Nabonye abantu mu biyi, abamama, kugira ngo bari baragize ishyirahamwe. None nabibonye kuri televiziyo. None bakagenda bakajya gusura ingo z'abantu bakiri bato bafite ibibazo. Yego. Abo bamama bakabegera, ngira ngo bari abantu baragize umushinga, none babisabira uburenganzira muri leta. Kuko ibintu by'abazungu kenshi baba bashaka kuvuga ngo babe bazwi. Icyo nshaka kuvuga, bakagenda bakegera ba bantu bagize ingo, umugabo n'umugore, bakabaganiriza, bakabagira inshuti, kugeza ubwo bajya mu masahani bakareba amasahani uko yozwa, aho abikwa, bakagenda bakinjira mu byumba, bakareba ibyumba uko babisasa, bakagenda bakinjira aho abana bashyira ibipupe byabo byo gukina, bakareba muri dushe na za toilette. Barangiza akaba ariho bahera kugira ngo babigishe. Kuko kenshi ibintu bene ibyo abantu bakunze kubipfa, ariko kandi bakaganira n'amateka y'ubuzima bwabo. Yego. Utekereze ni umushinga ari ingo nyinshi bafashije, nyinshi pe. Nishimwe. Urumva bamara bakamenya aho ibibazo biri, bakamenya n'ufite ibibazo, bakamwegera, bakamwica, bakakora suivi, bakamukurikirana kugeza igihe bamenye ko ibibazo byo muri rwa rugo byakemutse. Amen. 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 Iyo abo bantu narababonye, ndavuga n'abana b'Imana. Yego nukuri. Sinabajije ngo nshake adresse yabo mbabaze neza, ariko naravuze ngo ni urukundo rw'Imana.
noneho ndavuga nti natwe twavuga ubutumwa muri ubwo buryo. Kenshi umuntu ashobora gutekereza ati ibyo nibyo abazungu twebwe ntibyashoboka. Ni gute wajya mu nzu abana abageni bagishakana cyangwa bamaze umwaka bakemera ko babakingurira imiryango, mukinjira mu byumba byabo, mukinjira muri za toilette zabo, mukinjira. Umuntu akavuga ati ntibyashoboka. Ariko nta kidashobokera bizera. Yego. Umuntu ashobora guca mu nzira yo kubasengera kugira ngo umuntu ageraho, cyangwa umuntu akabanza akabagira inshuti. Kurya turabizi, turi ababyeyi, abantu bari hano barakuze. Nta muntu udakunda inshuti. Yego rwose. Inshuti udahabonamo inyungu ntabwo utayikunda. Umuntu wese akunda inshuti iyo amubonyemo urukundo rw'Imana. Twakiza ingo nyinshi muri ubwo buryo. Kwegera abantu barimo ubu ngubu ibintu cyane cyane ingo zirimo zifite ibibazo muri ibi bihe. Abantu basigaye bumva mu rusengero ko ari umurimo wa pasiteri, byenda n'abandi bakuru b'itorero, abamama, abapapa b'itorero, ariko umukristo akumva ati ibyo se nabishobora nde? Ariko Yesu yaduhaye ubutumwa, kandi ubutumwa tugomba kubusohoza. Niyo nasomye iri jambo, niyo mpamvu narisomye ahangaha muri Matayo 10:32. Avuga ngo umuntu wese uzampamiriza imbere y'abantu, nanjye zamuhamiriza imbere ya Data uri mu ijuru. Imana ihimbazwe. Amen. Dufite inshingano zo guhamya kwizera kwacu, tutava gusa mu magambo yo kubwiriza mu matorero, nabyo no kuririmba abantu bagakizwa, no gusengera abantu bafite ibibazo bigasubizwa. Yego. Ariko dufite n'inshingano zo kubwiriza abantu muri ubwo buryo. No gusura abantu imfungwa, cyangwa kujya kureba abarwayi mudafitanye ubucuti. Ukuri. Tuza twumva ko ni nkaho bitatureba. Hari insengero zivuga ngo n'ibyo abasosiyale bafite itsinda ry'abasosiyale nibo babishinzwe, utari muri iryo tsinda ntabwo bimureba. Ariko ni umurimo wa buri wese kugaragaza urukundo. Niba Yesu yaratubwiye ngo amategeko ni abiri, Imana n'umutima wawe wose n'ubwenge bwawe bwose n'imbaraga zawe zose. Yego. Ukunde na mugenzi wawe nk'uko wikunda. Kumukunda ntabwo gusa ari ukuvuga ngo umuntu abwira undi ngo ndagukunda. Oya. Ni ukwerekana mu bikorwa. Mu bikorwa cyane cyane Yesu yaravuze ati nukunda ugukunda uzaba nukunda inshuti uzaba urusha abandi iki. Bivuga muri ayo magambo. Ntacyo tuzaba turusha abatizera. Yego. Ariko twebwe tugomba kugenda tugasanga ba bandi babajyanye intege nke, abandi bafite ibibazo, akaba ari budufata, kandi tukabaidentifiya, tukabamenya, tukaba twanakangurira abandi tubashake, tugira itsinda. Ndabizi ibyo navuze, hari abamama batanze ubuhamya hano, nabyirengagije ndabizi, ariko impamvu nanjye nabigarutseho byankozeho. Ubwo butumwa ari ubutumwa buremereye, numva bunkozeho. Imana ishimwe. Amen. Ndareba iri tsinda turimo, harimo abayumbe, harimo abapasiteri, harimo abavuga butumwa. Kuri kuvuga ngo twige ijambo ryo kuvuga ngo dukizwe, tubabarirane, yego, dusengera ibibazo, turabizi. Ibi turabizi. Ariko nashatse kugira ngo twibukiranye kuri ibi, kugira ngo tugaragaze urukundo Yesu yadusabye. Ni icyo gitekerezo nashatse kugira ngo tuganireho duhereye mu ijambo ry'Imana. Iryo jambo nashatse kugira ngo turiganireho, mpuza ariya magambo nasomye asa nk'aho adahuye, ry'umusamariya n'abantu barwaye bapfuye bafite n'abadayimoni. Erega abadayimoni nabo bagira uburyo bwinshi, ariko ntabwo tukiregarutseho ngo dutangire turisobanure. Ndabasabira kugira ngo iryo jambo namwe dufatanye gutekereza abantu bafite intege nke,
abantu bafite ibibazo kugira ngo tubiteho tubasengera ariko kandi tubagenderere tubagereho n'imiryango irimo isenyuka y'abantu bagiye bubaka igira inshuti tubagenderere bene data. yego nukuri Imana iba umugisha. Turabisigura ngira ngo twagitinze reka dusenge. Mana igira neza kandi kiranuka kandi Yesu watwigishije urukundo kandi unatubwira ko ariyo nkingi nyuma yo gukunda Imana tugomba gukunda bene data. Bene data sabo gusa tureshya, sabo tuvukana, si inshuti, ariko naba abandi wadutumyeho. Aba basa n'uyu wakomeretse umusamariya yitayeho atarazi, ariko yabikoreye urukundo. Turasaba urukundo rwawe kugira ngo turugaragarize abandi, kandi niho tuzagaragaza ko tuguhamye. Icyubahiro ni cyawe mu izina rya Yesu, amen. Mana mu izina rya Yesu, Mana data wa twese uri mu ijuru, Mana we turagushimiye data kubwo ijambo ryawe ryiza. Tuguwe neza Mana kubwira ijambo rigarutse inshuro zingahe. Hari ico rishaka mu bugingo bwacu Mana we, hari ico rishaka kuri uyu murongo tuba duhuriyeho twese, hari ico ririko rishaka kumvura njewe n'abandi bose tuba turi kumwe. Dukundisha Uwiteka umutima wacu n'ubwenge bwacu n'imbaraga zacu, kuko niko ijambo ryawe Mwami ritubwiye kuri uriya Musamariya wagiriye neza, uriya wariko wigendera abandi batambutse bose bamuciyeho. Mwami hari ibyo dusabwa, Mana we uduhe kubyiga no kubikunda, uduhe no kubikora tukiri muri iyi si. Turagushimiye Mana, turaguhimbaje kubw'umugaragu wawe, turaguhimbaje kuri mwene data wabashije gutekereza ijambo natwe akaritugezaho. Tumusabiye umugisha w'Imana, tumusabiye ubwiza bw'Imana, tumusabiye data we kubasha gusobanurira abantu ririya jambo ngo turyumve neza n'ukuri, turyumve neza, turarikeneye mu bugingo bwacu. Mwami wanje data, umugisha w'Imana ubane nawe, kandi imbaraga zawe zimutwikire, yongere cyane kumenya Imana, natwe twese twongere gukunda Imana n'imbaraga zacu zose. Mana mu izina rya Yesu, dusabiye abo bose bicaye ahangaha, dusabiye abaryumvise, dusabiye n'abazaryumva ikindi gihe, kugira ngo rizabashe kugira icyo rizakora, rizagira icyo rizahindura. Hari izo dukenewe gukora, hari izo dusabwa, hari izo dutegekwa n'amategeko y'ijuru. Imana ishimwe, Imana ihimbaza. Urakoze Yesu, urakoze kuko uyu mwanya utubaye hafi, urakoze kuko uyu mwanya utuganirije Mwami, uratuganirije n'ukuri, imitima yacu irumvise. Reka dusabire uyu mwanya Mwami, tugiye gutandukana, hari abagiye kurira mu materaniro, hari abagiye kuryama, abo bose ubane nabo. Tuzongere Mwami duhure ku munsi w'ejo tucuzuye ubwiza n'icubahiro, tucuzuye n'ivyishimo. Turagushimiye ko ubyumvise kandi ukabidukoreye. Ni mu izina rya Kristo Umwami wacu tuzambaje, amen. Amen. Mana turagushimiye muri iki gitondo cy'umunsi wa none.